Alright. Reka nongere mbahe ikaze abakomeje gukurikira channel yacu East African Movie. Dutangiriye rwose inkuru yacu igice cya mbere, tubona abakobwa hariya ku muhanda, hari nijoro, baje kwicuruza, bari bari gushaka abakiriya rwose. Tubona abahungu babiri baciyeho, barangije babona bari abakobwa bicuruza, ariko umuhungu umwe we yari ari kwishakira rwose abo bakobwa bicuruza, maze mugenzi we aramubwira ngo bariya baricuruza bareke, ariko mugenzi we yarabyanze rwose, ahita asimbuka yikoza aho bari, ajya kubaza ibiciro. Ariko ubu umushuti wanjye rwose wabaye ute? Ubu koko ugiye kugura abakobwa basa gutyo? Turabona rwose abakobwa bari gukomeza bahamagara: "Oh, mukiriya ngwino, ni njye mwiza, urabona rwose mfite ikibuno cyiza, eh? Ngwino hano." Wa muhungu yaraje rwose, arangije asanga abakobwa ni batatu bari ku muhanda, arangije ahita ahitamo uyu nguyu ubona bari kuvugana baganira. Umukobwa barumvikanye, arangije aramubwira ngo tugende. Turabona rwose bakomeje kumvikana, barumvikana, niko kwemeranya rwose ko bagomba kujyana bakajya gukemura ibibazo bari bafitanye. Rwose ntabwo ari kure, tugende ndahakwereka, eh? Tugende rwose. Bye. Turabona rwose umukobwa n'umuhungu baragiye, eh? Turabona yamugejeje mu rugo rwose. Urabona umuhungu rwose bahise bagera ku gitanda, umuhungu yatangiye gukuramo ishati bwangu yihuta rwose, maze umukobwa arangije aramubwira ngo banza unyishyure, njye nkora akazi ari uko namaze kwishyurwa rwose, none uragira ngo nkwishyure kandi uragira ngo nkwishyure nta n'ikintu nakoze. Umukobwa yaramukambanye, ariko umuhungu kuko yumvaga yashyushye yahisemo kwishyura kugira ngo ataza kubura intama n'ibyuma rwose. Turabona rwose umukobwa yaramubwiye ngo nyoherereza kuri telefoni nta kibazo. Turabona rwose umukobwa, umuhungu yahise ahitamo kumwishyura. Turabona rwose umuhungu ari kureba balance y'amafaranga afiteho kugira ngo abashe kwishyura. Yahise ahereza umukobwa ngo andikamo nomero zawe, andikamo nomero zawe. Umukobwa yahise amubwira ngo nyishyura rwose birangire. Maze urabona rwose umuhungu yatangiye nasoje rwose, maze umukobwa arangije aramubaza ngo agakingirizo kari hehe? Umuhungu yarisakasatse, arangije arakabura. Amaze kukabura, yatabawe n'uyu mukobwa rwose. Umukobwa yahise amubwira ngo ndagafite, reka nguhe akanjye, utaza rwose kubura uko ubigenza. Urabona umukobwa rwose yahisemo kumuha agakingirizo. Umuhungu yaje kwishima rwose, yibwira yuko akazi kagiye gutangira, ariko agitangira kumwurira, umukobwa aramubwiye ngo buretse no buretseho gake, reka mbanze njye koga kugira ngo ibintu bize kugenda neza. Turabona rwose umukobwa yahisemo kujya koga. Uramubona rwose umukobwa yahise ajya muri douche. Umuhungu ntabyumva rwose, yari ari muri mood, ariko bayimukuyemo. Turabona rwose umuhungu yahise rwose yikoza hari, akuramo ibintu byose ashyira ku meza. Urabona rwose ari kwiyambura ipantaro, navuga ngo kugira ngo umukobwa aze kuza rwose asanga umuhungu yitunganyije. Turabona umukobwa rwose yavuye koga, akimara kuva koga umuhungu rwose yari yitunganyije ku gitanda yamutegereje, ari kumubwira ngo ngwino, ngwino. Umukobwa rwose urabona ko nawe aje nk'uje rwose mu gakino, urabona yahise atangira kumwurira. Turabona rwose umugabo yaguye agacuho, ubanza ari ukubera akazi yari arimo. Akimara kugwa agacuho yatangiye gutekereza rwose. Turabona agikanguka yaje kumubura. Turabona rwose aracyari mu bitotsi, urabona ko afite n'inzara. Akimara kumubura. No kubura ibyo yari yasize ku meza. Telefoni ntayihari, ikofi yari ihari nayo ntayihari. Niko kwisakasaka, areba ahantu hose biramushobera. Ese byaje gukomeza gute? Bibutsa gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Njye mukomeje kubana ni Birasa Official. Turabona rwose umukobwa yari ari mu gikoni, maze umugabo arangije aramubaza: "Ibintu byanjye biri hehe?" "Oh, telefoni nayigushyiriye ku muriro kuko nabonaga yazimye, na ku meza nabonaga ibintu wabipanze nabi rwose, niko kubikuraho mbigupangira neza. Ngwino tugende hariya, tujye muri salo urye, namaze kugutekera ibya mu gitondo." Urabona rwose umuhungu ntabyumva, ari gutekereza kuri uyu mukobwa bikamushobera. Ngo wantekeye? Ubu wantekeye uri nkande? Turabona rwose uyu muhungu arakomeza amubwira ngo ntago mbyumva, ariko nta kundi yahisemo. Umukobwa urabona rwose mu gikoni ari gutunganya amafunguro rwose. Umukobwa yaraje acaho, arangije aramubwira ngo: "Okay, njye rero ndagiye, ubwo tuzasubira ubutaha." Urabona rwose umuhungu yari yishimye, yari yishimye rwose, urabona ko yabonye umugore mwiza. Maze umuhungu yakomeje kumubwira: "Wagumye hano tukagumana ko nta kibazo gihari?" Ariko umukobwa bitewe n'akazi akora yahisemo rwose kumusiga arigendera. Umuhungu arakomeza gukenguza rwose, areba amabuno y'uyu mukobwa. Turabona ba bagenzi be rwose bari ku muhanda bategereje. Bategereje rwose, bari gushaka abakiriya, ubanza baburiwe. Wabageza hano Nairobi, ubanza rwose akazi baba bakabonye. Turabona rwose wa muhungu yahise agera ahandi yari yakuye wa mukobwa, arangije batangira kumufatafata bashaka nyine ko nawe yababera umukiriya. Arangije arababwira: "Icyo ntabwo ari cyo cyanzanye, ahubwo nari nje kureba wa mugenzi wanyu. Nari nje kureba wa mugenzi wanyu, namubuze kandi nta na nomero ziwe mfite. Nimba bishoboka mwampa nomero yiwe rwose kuko ndamukeneye cyane." Yabemereye rwose ko aranabishyura, ariko barangije baramubwira ngo: "Nimba utadushaka, cyaho ugende rwose, kuko icyatuzanye ni ugushaka abakiriya. Uraza kutubaza mugenzi wacu se uba ahari urahazi? Ibyo arimo urabizi?" Urabona rwose abakobwa baramukaranye, barangije arangije ababwira yuko arabishyura, niko kwemera kumuha nomero. Mugenzi we yamuhaye nomero, arangije aramubwira ngo: "Ngizo, ushatse wamuhamagara rwose." Umuhungu wacu yafashe nomero, akimara kuzifata niko kwibwira ko uriya mukobwa amubonye rwose. Mbibutsa gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu nkuru zacu za buri munsi. Turabona rwose umuhungu bamaze kumuha nomero, urabona rwose abakobwa baritukuje, bisize za mukorogo, ntabwo bisobanutse rwose. Barangije batangira kumubwira ngo: "Ngaho genda, genda rwose." Urabona rwose barakomeza kwereka abantu. Mbibutsa rwose kuzakurikira igice cya kabiri kugira ngo tumenye aho byarangiriye.